uko bigaragara ari kumwe n'abamuherekeje n'abamuherekeje aha rero ni kuri komisiyo y'igihugu y'amatora aho agiye kugeza ibyangombwa bye kuri komisiyo y'igihugu y'amatora. Iyi modoka niyo Mpayimana Philippe ajemo hageze nonaha rwose uko bigaragara akaba ari kumwe n'abantu bamuherekeje bagera kuri batatu kuri ubu ngubu ahasohotse mu modoka akaba agiye kwinjira yakiriwe n'abakozi ba komisiyo y'igihugu y'amatora n'abanyamakuru benshi cyane bamutegereje nk'uko bisanzwe rero ahangaha hakaba uko mubibona iyi ni inyubako komisiyo y'igihugu y'amatora ikoreramo. Mpayimana Philippe akaba yinjiye aka kanya akaba yinjiye mu biro bya komisiyo y'igihugu y'amatora n'abanyamakuru benshi ngira ngo nk'uko bisanzwe Tito abanyamakuru ndetse ni n'urugwiro rugaragara ku bakozi bakoze igihugu amatora nibyo bakirije Mpayimana Philippe ugeze hano nona nk'ibisanzwe aje dusanzwe tumubona nk'umuntu utuje sohotse mu modoka arinjiye rwose ngire ngo babikurikiraga kuri televiziyo yinjiye atuje muri bwa buryo bwe atuje no kuvuga abatuje ntekereza ko mu kanya gato mu kanya namara kwakirwa ari butuvugishe ngire ngo imodoka ye turayibona ajemo bagiye kuba bayishyize ku ruhande umushoferi yagiye kuba yiparitse hanyuma Mpayimana we yarangije kwinjira ubu dutekereza ko abanyamakuru harimo n'abagenzi bacu dukorana kuri Royal TV barimo baradufatira amashusho mu kanya dushobora kuza kuvugana nawe mu buryo burambuye akatubwira icyizere afite cy'uko azagaragara ku rutonde rw'abemerewe. Ikindi kandi tumubaze niba koko cya kibazo kibirebana n'ubushobozi ahageze akusanya ubushobozi kuko birumvikana namuka yemerewe kwiyamamaza birumvikana urugendo rutoroshye n'urwo kumvisha abaturage ko bagomba kumutora. Icyo twabwira abantu ni uko tumubonye aje aherekejwe cyo ni cyambere akigera mu Rwanda yagize agaragara agenda kuri moto uyu munsi aje mu modoka mwayibonye ikindi afite confidence niko umuntu yavuga asutse mu modoka ubona afite icyizere ahita rero yinjira muri iyi nyubako muri kubona ariyo ikoreramo komisiyo y'igihugu y'amatora. Bimwe mu byangombwa ari butanga birumvikana ni ukwerekana ko ari umunyarwanda akerekana icyemezo cy'uko yabonye ba baturage bagera kuri 600 bamusinyiye n'ibindi byangombwa bitandukanye bisabwa birumvikana umukandida umuntu uzanye kandidatire ushaka kuba perezida. Rero ntimujye kure kuko mu kanya gatoya ari yinjemo hano mu nzu tugiye kukijyana atanga ibyo byangombwa bigera kuri 13 byose ari bubazwe n'abashinzwe ibijyanye n'amatora muri komisiyo y'igihugu y'amatora hanyuma nagaruka imbona nkubone kuri Royal TV turaza kuganira nawe. Nimujye kure rero iyi ni Royal TV nge ndi Fisto Felix Abineza nange Tito Dusabirema turakomeza tubakurikiranire imbona nkubone abakandida barimo kuzana ibyangombwa kubibemerera kwiyamamaza ku mwanya mukuru w'igihugu turakomeza tubibakurikiranire turacyari hano namwe mukomeze mukurikire Royal TV televiziyo yanyu. Murakoze cyane.